Mise mbona ikintu cyatumye Papa Sava adashaka. Nawe afite ubwoba ko yakwisanga muri bogisi byarenze yuha ubangana. Ibaza nawe witore tukuwote, si umusaza, ariko buriya ajya yirunguruka akabona zarabonye, akavuga ati naba agiye kwisebesha. Yewe gaye, mbega agahinda! Ariko buriya King James aravuga ati umuhini wanjye nazajya mbaroza rubanda bakirukanka nka za biciro ry'imigani. Siko bigenze se? Aho kugira ngo roka biciro ry'imigani, ngo afite kabutinda, afite umuhini, afite rwangendanye. Reka reka, roka ibyihorere, bivemo bivemo. Emire na se ko yabyihoreye, ugira ngo ntaryama akiroteraho? Ariko aho kugira ngo ube ufite umuhini ukanga abana b'abandi, rata ibyo bintu nimubigumishe mu makariso, nibikwame nibikwame. Yega mbega, ibaze udafite umuhini ubyibushye ukanga abantu, aba afite akantu kahuhuswe kadapima n'akanusu. Yega ya mpano, cyakora yampa ubwo nta soni. Urifata urareba akantu ufite k'akarundi gusa, wagira ngo uzi uko wagira ngo ntiwuzuye. Uramenye uramenye, ntuzongere. Odira gwa odira, ugushije ishyano. Ubundi iyo uza kumenya ko ari uko bimeze, umwana w'abandi ntiwirirwe umukura mu rungano ngo umujyane ujye kumutesha agaciro, umuteze ikuzo. Vesiti, ihangane rata, Imana izakuremera ufite akanyoni gato.